utunyuza mu mahwa mahwa gakeceka tugatambuka. Mugambi w'Imana utunyuza mu muriro, umuriro ukazima tugatambuka. Mugambi w'Imana utunyuza mu rwobo, indara zigasinzira tukabaho. Umugambi w'Imana ntabwo uzagwa abanzi bashaka, aho bazi kuzagwa niho uzarokokera. Subiza amaso inyuma, hari ibyari kukwicura birokoka, hari iminsi bari baguhaye urasimbuka. Mana iravuze ngo buri wese niyongere kubaho, mwakire kongera kubaho. Mana iteshe buri wese intambwe, hari imigozi iri gucika bireba. Mutere intambwe, tere intambwe. Fahuri, hari ubuzima utazongera kubamo, hari amarira utazongera kurira, hari urugamba utazongera kurwana. Niba hari ikintu gihenze, ni amahoro. Ni amahoro. Ntiwakurira indege ngo uje gushaka amahoro. Ntiwajya muri Amerika ngo ugiye gushaka amahoro. Reka da, amahoro ni Imana yatanga. Imukubita irindi sezerano. Iravuga ngo muhaye n'isezerano ry'ubutambyi buhoraho. Sika abantu batari kunyumva di. Muhaye n'isezerano ry'ubutambyi buhoraho. Imvura yaguye azaba umutambyi, bamukomera amashi azaba umutambyi, n'igihe batakiyamukomera azaba umutambyi. Icya gatatu, rizamubera isezerano we n'urubyaro rwe. Haleluya. Bivuze ngo iyo ukoreye Imana neza, ni inyungu zawe uyu munsi n'ejo kubazagukomo. Ubanza mutangiye gufashwa. Hano Yosefu ngo kubera kwangamanya bituma asa mukunda, arangije ngo amubohera n'agakanzu, amudodera agakanzu. Hanyuma amaze kukamudodera, bene se ngo bakamugirira ishari. Umunsi umwe Yosefu ararota, abwira bene se ati mureke mbabwire inzozi. Narose imiba cumi n'imwe igwa yubamye, mbona umuba wanjye urahagaze. Beneze bato, ushatse kuvuga iki? Yosefu ati ko mvuze inzozi si mvuze ikindi gihe. Kuzana ijambo rivuze ngo inzozi warose n'iz'ukuri zizasohora. Bazirwanya, bakwitambika, baja mu bapfumu, bakurira indege, inzozi warose zizasohora. Bazirwanye, ntibazirwanye, inzozi warose zizasohora. Batujyatse kuvuga ko uzatuyobora. Yosefu ati nivuga iyi inzozi. Bati wacana we, izo nzozi tuzareba. Ngo bahita bamutega iminsi, ariko baduteze iminsi ntibazakuraho umugambi. Ndafashijwe we, abaduteze iminsi ntabwo bazakuraho umugambi. Zabana natwe yarabidusezeranije, ari kumwe natwe ntidukwiriye kwiheba. Zabana natwe yarabidusezeranije, ari kumwe natwe ntidukwiriye kwiheba. Yesu we, zabana natwe yarabidusezeranije, ari kumwe natwe ntidukwiriye kwiheba. Zabana natwe yarabidusezeranije, ari kumwe natwe I'm gonna be a queen.
ndatanze promosiyo buri wese natere haleluya haleluya ongera uyitere kuko Imana irambwiye ngo abaguteze iminsi uzabaho batabishaka kandi wongere ubeho mbonye imitego ari myinshi bagambana uko bwije nuko bukeye ariko Imana yakuzanye irambwiye ngo ntabwo zabo kwa banzi bashaka ahubwo uzaba uko Imana ishaka mama ntabwo uzicwa n'amahembe nk'uko abarozi babiteguye nubwo baje kuyakura muri Tanzania bakambuka imipaka ntabwo bazakuraho icyo Imana yakuvuzeho Yosefu ati mvuze inzozi nta kindi mvuze iyi Imana rero ico nyikundira ntabwo ivuga rimwe undi munsi ngo arote inzozi noneho ngo azirotora ise ahari nabakuruye avuga ati nukuri noneho nabonye izuba n'inyenyeri n'ukwezi byikubita imbere yanjye ese ati wacanawe ushatse kuvuga ko njyewe na nyoko nabakuru bawe twese tuzakwikubita imbere Yosefu ati ntabwo ariko mvuze Icyo gihe Yosefu ngo yari afite imyaka 17 soma bibiliya muje murakunda gusoma bibiliya Yosefu ati rwose ntabwo ari byo mvuze bene se ngo bamugirira ishari hari akajambo nasubiyemo ngo ariko se we akomeza gutekereza kuri izo nzozi akomeza kuzitekerezaho kuko yari azi uburyo k'Imana ikora inzozi akomeza kuzitekere Imana iguha umugisha bene se ngo bagira ubugome ariko umugambi uremeye kuruta ubugome ntabwo unyumvise umugambi w'Imana uremeye kuruta ubugome batugirira amagambo bakuvugaho si ikibazo kuko umugambi w'Imana uruta amagambo umunsi umwe bakuru be ngo baje kuragira hanyuma se aramuhamagara ati yoze shira bakuru bawe ibyo kurya yikoreye ibiryo aragiye yabanje no kubashaka arababura ngo ahura n'umugabo aramubaza ati nta bantu wabonye baragiye umugabo aramubwira ati nabonye barishe ke hanyuma Yosefu ngo aragenda atarahinguka kuri bene se ataragira ute ngo bamwitega kiri kuri atarabageraho baramwitega bati nguriya karosi baravuga batumva tugize amahirwe kuko papa wamukizaga ntawuhari mureke mbabwize nubwo se wa Yosefu adahari ariko Imana iherekeza umugambi irahari n'ubundi papa ntiyakugeza ku mugambi hari Imana iherekeza umugambi niyo mpamvu ubona imfubyi ihagaze hano ikaba ngo aho data na mama bataba niyo mpamvu ubona umumama w'umupfakazi ahagaze hano akaba ngo ndashimira irera abapfakazi nuko Imana iruta ibiduhiga kandi Imana iherekeza umugambi
mugambi ariko Imana ikugeza ku mugambi mukomere Imana amashyi umuntu ntakagukange ngo akubwire ngo uzankenera gutese iyo ufite Imana abantu barizana ubundi Imana izana abantu abantu ntibazana Imana simuranyumvise abantu bazakubwire ngo bye nibakubwira ngo bye uzababwira uti mugende Imana turi kumwe iyo uri kumwe n'Imana izana abantu ariko abantu ntibazana Imana iyo bagiye baba bahaye Imana inzira iyo bagiye bahaye Imana inzira Yesu ashimwe ubu sirota amaze gukurwa kuri Aburahamu si bw'Aburahamu yahuye n'amasezerano iyo abantu bagiye Imana iraza kuko Imana ihamagara abantu ariko abantu ntibahamagara Imana baravuga bati papa wamurengeraga ntawe uhari ngo bigire inama yo kumwica inama bamaze kuyinoza uwitwa Ruben ashira agatoki hejuru Yuda ati kushize agatoki hejuru Ruben ati ndagira ngo ngire icyo mvuga atari yatugeraho Ruben atumva rero njyewe nari ngiye kubagira inama aho kugira ngo twice mwene data mureke tumufate turamujugunya muri ziriya nzobo zagenewe kubikwa mwasi Yuda atumva mbese gisi nindu bigutegetse Yuda ati njye nshingiye n'ukuntu ntagikunda n'ukuntu ugenda akibwira papa amagambo n'inzozi cyarose n'ibiryo byacu sinda birya ntaramwica ibiryo bye sinshobora kubirya ntaramwica ndabanza kumwica bene se batuzi ko ari byo koko nindangiza kumwica ibiryo ndabirya narangije kumwica kuko umubabaro mfite ku mutima uzi ubugoma abarozi badufitiye watambuka gashenguka abatwikoreye nk'imitwaro kandi twebwe tuguwe neza siko mutanyumvise di papa aravunika kandi twe tuguwe neza agaseme kukagira ngo afite sima kandi ngo nuko kubonye wambaye bazera ngo kubonye wabyaye agasemeka ukamubera umutwaro kandi wowe igara niye mukomere Imana amashyi inzika ntabwo ibiryo nashobora kubimira Ruben ati munyemere mvuga kandi kamwe ataragera hano Ruben ati njyewe sinari nshaka kumubakiza kuko nanjye simukunda ariko ndashonje mwebwe mube muramwica nanjye mbe ndarye murarangiza kumwica nanjye ibiryo mbimaze nafutarate data we ubusinzi aradufite nitumara kumwica turagike Ruben ati noneho rero mureke tubanze tujye turamwica nyuma iyigiye kugutabara inyuranya amaboko oya mushe musoma bibiri iyo usomye bibiri ivuga ngo iki iravuga ngo bicajwe no kurya bicajwe no kurya iyo bicajwe no kurya turabyara iyo bicajwe no kurya ubukwe burataha iyo bicajwe no kurya abana bawe barashaka iyo bicajwe no kurya iyo bicajwe no kurya urubaka bagatangara iyo bicajwe no kurya haleluya haleluya igwa promosiyo mu kazi bakazatungurwa no kuba ari wowe uri kubaha serivisi wareba ukuntu uri kibongi yagira ngo nta kibazo ugire twadukarita dukoza kuri shira umuteto cyashira umuteto murakizi urakaho ngaho kazane hano nkwereke kazane rwose oya gashikazane sa
although pify don't test ne do tevo imani rambi yengo kuwera kowashi izi buryo wakiranukiye aho ibyaha biri iri kugutangira ubuhamya aho wari kononekarira ni henshi uhacuri intwari mani rambiye ngo ivumye gukoza kurishira umuteto zeni don't have any die iguhaye imodoka irenze imwe satontese uzikurinda mana mubihe bibi uzikurinda murekeraho amasahara giye bibiri iravuga ngo bicajwe no kurya bagize bate uziko bicazwa no kurya ugatura muri iriya karitsiye dore mbese bicazwa no kurya ugataha amahoro kandi baguteza impanuka bicazwa no kurya abana bakiga bakaja no hanze mbonye usimbuka ahantu hari hari cyane imana irambwiye ngo ihinduye ubuzima bwawe iminota bampaye iri kujya gushyika noneho rero igihe ngo bicajwe no kurya ngo haza abashimayeri niko bibiliya ivuga ngo bari kwitambukira bafite itara yuda ati bari nabaki na futara ati ndikubona ari abashimayeri abashimayeri bati ntamari ntamari mutugurishe imari yuda ati ariko ubundi turi kwishyiraho amaraso yosefu kubera iki ati yuda ati muze mbereke imari ngo bari bamutereye mu rwobo ngo bamanze bajye urumva amaboko yamujugunye mu rwobo ni nayo yamukuyemo uzi ko mfashijwe amaboko akujugunya ni nayo ntabwo uzagwa aho abanzi bashaka aho bazi kuzagwa niho uzarokokera subiza amaso inyuma hari ibyari kukwicura birokoka hari iminsi bari baguhaye urasimbuka nzababwira ubuhamya ngarutse kuko iminota bampaye ninyemerera kuvuga ubuhamya Imana iguhe umugisha haleluya reka nkubitse emerube ko ntabura ariko uyu ni ko ntabure iyo uri mu mugambi abakontabure barizana nukubera iki nukubera iki nukubera imana amashuri wize nukubera imana nukubera ima nukubera ima nukubera ima nukubera imana abashimayeri baba baramuguze nabo ngo bagere imbere gatoya bamugurisha abamediyani abamediyani ngo bagere imbere gatoya bamugurisha muri Egiputa abahanga mu bya bibiliya bavuga ko Yosefu yagurishijwe inshuro eshatu bisobanura iki imana data umwana wayo n'umwuka wera batubona nkaho birangiye naho badushize mu maboko y'imana noneho ngo agera muri Egiputa uwitwa Potifari ngo yaramubonye ahubwo atuye yavamo umukozi mwiza ariko umugambi w'imana di utunyuza mu mahwa mahwa agaceceka tugatambuka umugambi w'imana utunyuza mu muriro umuriro ukazima tugatambuka umugambi w'imana utunyuza mu rwobo intara zigasinzira tukabaho umugambi w'imana umugambi w'imana uherutse kunduzi Musanze imana yimura umurozi ahari hatuye umurozi ubu hatuye umuhanuzi witwa Nyirapasika Vestine
izo zari ingingo z'ingenzi amakuru arambuye ni saa sita na 5:45 Potifari ngo mugezi we cyakora ngo icyo Yosefu akoze cyose kikaba cyiza iyo uri mu mugambi icyo ukoze cyose kiba cyiza nubwo baduca intege mureke tugume mu mugambi ntabwo umuruho ukuraho umugambi kuzana ijambo mbwa ngo ntabwo umuruho ukuraho umugambi ahubwo umugambi ukuraho umuruho mvuge ngo amen hanyuma muka Potifari abatangiye kureba Yosefu ngo akabona Yosefu ni mwiza naho ni satani uri gushaka kwangiza icyo Yosefu azabacu niba hari ikintu giteye ubwoba satani ari gutinya icyo tuzabacu ariko niba hari ikintu imana yakoze yafashe icyo tuzabacira coroza yafashijwe n'ukuri kw'imana imana yafashe icyo tuzabacu iracorosa satani arakabakaba aracyura korera mu kiganza muri kumwe mumbwire ngo kandi ni icy'ingenzi nzagaruke ngaruke vuba ariko iyo guhinduye ubuki buri wese yifuza kukuri gata muka Potifari muri teoloji bavuga ko uyu mugore yitwaga Zoleka uyu mugore ngo yari umwibone ubanza ari we wazanye ubwibone uyu mugore ngo yambaraga utuntu tugufiya noneho rero yagiraga abaja babaga bari we bari kumuhatira ibirayi noneho kubera ubwibone agahora arabatambukaho abagore bari guhata ibirayi bakaba bararangaye bakaba bikasa intoki agira ngo uko bikata intoki niko aragusha na Yosefu ariko umuntu uri mu mugambi ntagushwa n'ibi ahubwo agusha ibiri mureke gucurira aka kantu nkavuge umuntu uriho umugambi w'imana aho kugushwa n'ibihe wagusha ibihe ntabwo twe duhindurwa n'ibihe ahubwo ibihe turabihindura mana wangiriye neza mana nanjye ndagushima ntabwo ndema nyamahembe cyangwa murema n'umurizo wemere n'ishusho yawe ntabwo ntabanje n'ibibazo by'uruhu mwebwe muraje muracungana na dirija ningira nshya ndi umunsi umwe muka Potifari ngo ahenga Potifari adahari ahamagara Yosefu ati ngwino hano Yosefu aragenda nawe ati naragukunze Yosefu atumva rero ngewe mfitiye nkunze kera ntari naba n'urusoro imana yarizi ko nzabaho muka Potifari ati ndi kukwifuza Yosefu ati imana yanyifuje kera kandi iramfata irankomeza muka Potifari ati ikintu ndi kuvuga uri kucumva Yosefu ati ntabwo ndi kucumva kuko uri kuvuga imana yaravuze mbere ntuzagushwe n'ayo bavuga imana yaravuze mbere ikikubwira ko imana yakuvuzeho ni uko ayo bakuvugaho ntacyo agutwara baravuga batazatora amashashi bagasanga uri gucuruza batazasubira mu cyaro ukabuguza ikibanza batabana ntibaziga umwana akaba yagiye muri niverisite batazabaho nabi bakabona ubayeho neza papa yabwiraga mama ngo nta cyiza kizamuturukaho none reba abantu baturutse kuri mama urya kakuwa cyane we ni mana
irana mwenyegereza kuko twatewe mu rugo rw'Imana tuzashishira mu bikari byayo akagasura dufite ni Yesu dushima dufite ni ye akibaza ariko arahete ahirwa uwacaniwe n'Imana urekera ho umugore wa Potifari ati nshaka ko tujyamana Yosefu ati iyankijije bene data ntabigizemo uruhare aho kuyihemukira ni wowe nahemukira umugore ati ntabwo uzi agaciro mfite Yosefu ati agaciro gafitwe n'ivuga bikaba yategeka bigakomera umugore ngo ashaka kumufata ku ngufu amwaka umwitero Yosefu aravuga ati aho gutakaza imana ndatakaza umwitero ntuzatakaza imana mu bihe bibi ntuzatakaza imana tuzemere ko iminsi gutera gutakaza imana uzajugunya imyambaro imana itanga imyambaro ariko imyambaro ntizitanga imana imana yitwa imana twambaye neza yitwa imana tutambaye yitwa imana twabyaye yitwa imana tutabyaye turi rusororo n'imana ntuzagira ikintu na kimwe gituma utakaza imana uzatakaza ibintu ariko ugumane n'imana imana ifata umuntu utagira shinge na rugero ikamubwira ngo humura ndi kumwe nawe imana ifata imfubyi ikazibwira ngo ni njye se w'imfubyi imana ifata umupfakazi ikamubwira ngo humura ndi umurengezi w'abapfakazi ntuzatakaza imana umwitero arawusigarana Yosefu abinyangamugayo umugore ararira avuza induru hamagara abari hanze hari ikigeragezo rero kiba gifite ibimenyetso kandi nawe uherutse kurwana nacyo hari ikigeragezo kiba gifite ibimenyetso bagatangira bati yaramuroze murebe n'amaso yari arapara umurozi kandi ubwo niko wari usanzwe ureba hari ikigeragezo kiba gifite ibimenyetso ariko ndakubwira ngo ikigeragezo zenotify grain ntigikuraho umugambi ahubwo no mu kigeragezo umugambi urakomeza ikigeragezo ntigikuraho umugambi ahubwo no mu kigeragezo umugambi urakomeza nahuye n'inzara nagize ikigeragezo cy'inzara ariko umugambi w'imana urakomeza igihe kiragera mfata ubugari twari tumaze iminsi ibiri turi kuburya umugabo bwamunaniye turi kuburisha amazi gusa mfata umwanzuro njya ku musozi witwa ndabirambiwe ni njye watekeye imana ubugari umugambi w'imana ukomeza kubana nanjye no mu kigeragezo ariko umunsi nanjye ndi kurya nkagaburira abandi ubu se murabona ndi umugore w'inzara tubyizanye ukuri ubu ndi umugore w'inzara siko nambaye guca mu mibyizi muri wikende naba nambaye nte yaratwimanye uwo Yesu icuri ibihumbi n'ibihumbi kandi sibanga barabizi n'ejo bundi yaraturamiye haleluya Potifari araza umugore amwereka umwitero Potifari ati nta kundi Yosefu ngo muri gereza umugambi ubana na Yosefu muri gereza asangamwe abahereza babiri uwa vino n'umuhereza n'umuvuzi w'imitsima barota inzozi umwe ati njyewe narose mfite amashami atatu hanyuma mbona ndi gukamura vino Yosefu ati wirinda wavuga byinshi ayo mashami atatu asobanura iminsi itatu nyuma y'iminsi itatu uzaba wasubiye mu kazi umuvuzi w'imitsima ati nanjye nabonye nikoreye imitsima mbona ibisiga bindiriye mu kirere
bituruka mu kirere bindira imitsima ku mutwe. Yosefu ati wikwirigura avuga byinshi mu minsi itatu igihanga bazagikata. Niko byagenze, igihanga baragikata, uwo gusubira mu kazi agasubiramo. Icyakora ngo Yosefu aramubwira ngo nugera ibwa muzanyibuke. Hanyuma uwo yahanuriye cyangwa se uwo yarotoreye inzozi ageze ibwami aribagirwa. Imyaka ibiri irashira, imyaka ibiri igira gute ataramwibuka. Ndagutangariza ko Imana itarakwibuka umuntu ntacyo yakora. Ntuzarenganya abantu, iyo ikwibutse buri wese arakwibuka. Igihe kiriburanira ntawuburana n'igihe. Kuvuga ngo ntibazi iwanjye, ngo nararwaye ntibansura, bareke. Iyo igihe cyawe cyageze, buri wese atunga nimero yawe. Nzagaruka kubabwira. Iyo ndi mu rugo simbona n'umwanya wo kurya kubera amatelefone. Mukozi w'ima, mukozi w'ima, kera ko batampamagaraga. Ni ukubera igihe, ni ukubera Imana. Yikwibutse, buri wese yifuza gutunga nimero yawe. Haranira kwemerwa n'Imana, ibindi byose bizizana. Imyaka ibiri ishize Farawo ararota, ahamagaza abakonikoni, inzozi zirabayobera. Farawo arakaye, umuhereza wa vino ati buretse kurakara, muri gereza harimwo umuheburayo. Haleluya! Ari mw'Imana. Iby'abakonikoni badashoboye we yabishobora. Ibi nicayemo niwe wabihanuye. Ubundi umuhanuzi yemerwa ari uko ibyo ahanuye bigize bite bisohoye. Twe ntabwo dutanga ibyo dufite, ahubwo dutanga ibyo twasigiwe. Murabyumvise? Mushobora kumvise? Ntabwo dutanga ibyo dufite. Naguhanurira etaje ukavuga ati siko we ntayafite, ariko narayisigiwe. Haleluya! Oho, Farati none ari he? Andi bati si wa wundi uri muri gereza si? Farati mugende mumuzane. Farawo, abantu iyo bakwibagiwe batera Imana kukwibuka. Ubundi umwami ari mu cimbo cy'Imana. Yesu ashimwe. Ubundi se umuturage yakomarira iki? Iyo hejuru bavuze bishyirwa mu bikorwa utavuye aho uri. Farati mugende mumuzane. Baragiye. Hagaye Yosefu bati umwami ari kugushaka. Yosefu ati bagiye kunkatira burundu se. Andi bati ngwino. Kugera aho Farawo yari yicaye byasabaga kuzamuka ingazi 70. Ingazi namwe niko muvugara? Ariko niko muvuga. Escalier. Mvuze igifaransa. Ni igifaransa ajya escalier. Kandi ubwo nta gifaransa nzi. Cyokora iyo ngerageje mvugaga ke nti uvatishemo ni iki? Nakongereza mvugaga ke nti I love you. Barangira bati tukujanye ibwami. Buri escalier yabaga iriho umusirikari. Ubwo bari abasirikari bangahe kandi bavuga indimi zitandukanye. Babwira Yosefu bati ni koko tukujanye ibwami hajya warize? Yosefu ati iri muri nje. Itanga umwuka wera kandi umwuka wera ruta amashuri. Iri muri nje. Itanga umwuka wera. Mureke mvuge gato. Umwuka wera atanga ubwenge, ariko ubwenge ntibuzana umwuka. Muranyumvise? Batuzi indimi. Yosefu ati iri muri nje irabishoboye. Ngo agere ku ngazi ya mbere ati wani. Batuzi ko wa mugabo azi icyongereza. Ati tu. Agezaho. Agezaho umushinwa ati vravananananananana. Aba bantu ziko baratuma turara mu rusengero. Ariko nubundi aho gutinda mu bitaro, watinda mu rusengero. Isaha irashize mushumba.
isandi shizera kwa namwe mundebere ku minota noneho Yesuwe Yosefu baragaze kwa Farati ni wowe washobora gusobanura inzozi na Ross tega matwi kunyumve Yosefu yaravuze ngo iri muri nje ntabwo yavuze ngo nje ahubwo yaravuze ngo iri muri nje Hallelujah umuntu uheswe ntiyisobanura hisobanura umuntu umuhetse reka kurwana intambara zitari zawe reka yaduhamagaye turwanire izi kwiyaranja ahari imisozi hahindura ibibaya herutse kubwira kurongwa ikisi namubwiye ngo nzakujya imbere ahataringaniye baringana nzakenyuruza abantu kugira ngo ngukenyeze ibihindizo by'ibyuma nzabicamo kabiri kandi amarembo ya ntabwo azugarira Yosefu ativuga izo nzozi wa Rose Frati na Rose amahunda arindwi imishishi mbona n'andi mahunda arindwi y'iminambi mbona y'iminambi ameza y'imishishi ariko akomeza kunanuka Yosefu atorongera urota ngo iki Farawo ati nongeye kubona inka zirindwi zinanutse n'izibyibushe mbona izinanutse zimeze izibyibushe kandi mbona izinanutse zikomeje kunanuka mbona ngo ziroshe mu nyana Yosefu atutiriwe uraruha izo nzozi umva icyo zisobanura agiye kuba inzara imyaka irindwi ubwo rero inama natanga sobanuye inzozi ariko kantange n'inama ugomba guhunika noneho ibyo muhunitse mukareba umuntu w'umunyabwenge wuzuye umwuka w'Imana akaba ari we ubiyobora cyangwa subirinda mu yandi magambo yari yishakiye akazi nta wundi wari mu mwuka yari yishakiye iki iyo ukiranuka ijambo ryose risohotse mu kanwa kawe Imana irihagararaho ntabwo munyumvise we iyo ukiranuka ijambo ryose risohotse mu kanwa kawe Imana irihagara nezeza Farawo arabo ati ngaho ubwo rero tugiye gutora abako niko nibari he uko niko natinje nshingi ukuntu inzozi za izanyobeye wavuza amasaka ngira ngo nubushera umupfuma ati nje yavuza inka ngira ngo tugiye kujya zingaro nshingi ko nje ntabisobanukiwe uri mu mwuka w'Imana niyo abaminisitiri w'intebe ahagararira iki gega iwaba inzarira tera bene se baza guhaha icyanejeje ngo yarabamenye ariko bo ntibamumenya kuzaniye ubuhanuzi buvuga ngo umenye abanzi bawe ariko Imana ntitume bakumenya umenye abanzi bawe ariko Imana ntitume bakumenya yahise abitegereza ati niko muje kugira muti ati tuje guhaha tumva mbese ubu ntabwo muri abatasi ngo bahita bamwikubita imbere oya tuje guha ngo inzozi ya Rose ziraso kuzaniye ubuhanuzi uvuga ngo ibyo wa Rose ni ukuri yikomera amashini butananiwe ibyo wa Rose ni ukuri yakubaho mushumba mwanyemerera nkazasubukurira ahangaha kuko ntabwo nica gahunda isaha irarangiye hanyuma ubuhanuzi nkuzaniye buravuga ngo abanzi bawe iyo uri mu mugambi ubamenya batarakumenya mwakire neza ijambo ry'Imana sitotes tuzasubukura nagarutse nzababwira uko na se yaje akamwikubita imbere nzababwira ukuntu Yosefu yabibwiye igikuru nuko iyo uri mu mugambi w'Imana Haleluya abanzu bamenya batarakumenya urashaka gukomera ba mu mugambi w'Imana
urashaka kugera aho bavuze kutazagera ba mu mugambi w'Imana umugambi w'Imana ukuraho umuruho umugambi w'Imana utwuriza indege umugambi w'Imana utuma tubyara umugambi w'Imana utuma dusama umaze igihe uri kuva umaze iminsi ufite umutwe udakira umugambi w'Imana uragukishije mahaguruke dusenge umugambi utuma tubyara baraturoze zababwira ukuntu nabyaye umwana avukana n'inyamaswa inyamaswa barayishingura umwana wanjye ari mu wa gatatu primaire umugambi w'Imana utuma tugenda hejuru ibirozi umugambi w'Imana utuma amaguru yacu akomera ibyo kuduca amaguru bihari hombeka amaso mbere yo kwiheba subiza amaso inyuma iyakurwaniriye cya gihe iracyafite amaboko ibuka 94 ibuka mu 2000 ibuka 2001 2007 ibuka uri muri primaire ibuka uri kwiga secondaire byaranze ibuka uri kuza mu mujyi wa Kigali ibuka uri kugendesha ibirenge ibuka bavuga ngo hazaba habize imana ikiyaranja tukabaho tuyigirire icyizere tuyibwire ngo ukomeze kuturindira mu mugambi kuko umugambi wawe ukuraho umuruho mugambi ukuraho umuruho piske fai grene tai zeni tai gloss aho tugeze nta muntu wabigizemo uruhare ni umugambi w'Imana byamusinzire Imana ikurinda abanzi batabishaka inzoba bacu kwe ntuzasigwamo bazakugurisha inshuro nyinshi ntacyo bizagutwara bazakugambanira inshuro nyinshi ntacyo bizagutwara gusa ni ubuhanuzi buvuga ngo umugambi utumye tumenya abanzi ariko abanzi ntibazatumenya data mu izina rya Yesu wowe ufite kugira neza kwinshi witwa ishobora byose urahambaye twabonye ineza yawe bwije tubona ineza yawe bugorobye tubona ineza yawe abantu badashaka ko tuzabaho tubona ineza yawe turi muri Congo turi mu Burundi ineza yawe ikomeza kugaragara kuri twe turi muri Kenya na za Tanzania ineza yawe ikomeza kudukurikirana n'uyu munsi duhagaze kubera ineza yawe abantu bose wararitse baraguhenda henze uwiteka mana ya Aburahamu Isaka na Yakobo imana ifite kugira neza kwishi twese turaguhenda henze uturindire mu mugambi wawe ubwo umugambi ukuraho umuruho ukomeze kuturindira mu mugambi Haleluya. Imana data iravugana namwe ngo buri wese iramukunda kandi irabazirikana iravuze ngo muharanire kuguma mu mugambi kandi mukureho icyatu mu mugambi w'Imana ubavaho Imana iravuze ngo buri wese niyo yamuraritse Piske fone shai gros Glemande taivone Imani li kugenda genda Muri litera niru Iza mweno komo ringuma Iza mweno guhimbara Gawari wazibuze Haya gakiza kumge imerera Watari wagafite Komeja mawako erari gusukuma Mana yubatsingo zari zisenyutse Mani komereje amaboko abarambuye amaboko mwese haya abagabo agaciro barindiye abantu batari bazi ko muzarindirwa bari kubona biri kwanga umugambi binjije mu by'Imana yavuze Mani irafuze ngo ntimwongere kurira Mani irafuze ngo ntabwo waza kuyishaka gutaha mara masa Mana yabonye ubwitange Mana yabonye uburyo kimwarindiriye mu nzu yayo Mana yabonye ukuntu buri wese yiziritse iravuze ngo nuko rero nimwakire kubaho ngabaho
kubaho mani iravuze ngo buri wese niyongere kubaho mwakire kongera kubaho mani iteshe buri wese intambwe hari imigozi iri gucika mireba mutere intambwe tere intambwe fahuri hari ubuzima utazongera kubamo hari amarira utazongera kurira hari urugamba utazongera kurwana winjiye mu buzima buruta ubwo wari urimo ongera utere indi ntambwe la passe fosse par grosse ne da tela paske fone shai gros holy mango traisone having got off in my grace mani teburi wese inkunga mwakira inkunga y'Imana abari bafite ikibazo cyo kuva mani ishizeho iherezo umuntu wari urwaye amatwi mani ishizeho iherezo umuntu wari urwaye sofenedrai ibihaha yahoranaga inkorora idashira mani ishizeho iherezo mbonye ari umuntu wize ibimenyetso bya kanseri ariko mbonye imana imukiza topescafoneshize mani ikijije abamama amabere hari abantu bari bafite utubyimba mu mabere mana yubatse ingo zari zisenyutse mana yishe karande zadukurikiranaga nimwakire umugisha mwakire umugisha mwakire umugisha mwakire umugisha umugisha w'imana uri kuri mwe tugukomeye mu mashyi tugukomeye mu mashyi tugukomeye mu mashyi tukuvugirije impundu urakabyara uragaheka ntituzakuvaho none ni iteka ryose